Bamwe mu baturage bo mu nce zitandukanye z'imirenge y'akarere ka Rubavu baragaragaza ko bafite impungenge z'utubari turara dukora ndetse dufunguye, biri no mu bintu biri gutuma abantu cyangwa se bikurura ingomo nyinshi cyane, aho abantu bari guhohoterwa mu buryo budasanzwe mu masaha ya nijoro, biri mu bintu bikurura ubusambo ndetse bigakurura ubwicanyi, cyane cyane biturutse ku kuba hari kuba ibibazo by'umutekano muke muri izi nce, biterwa ngo n'abasinzi banywera muri utu tubari barara banywa bugacya mu gitondo cyangwa se bikiri mu masaha y'igicuku, bagahura n'abantu mu nzira bakabahohotera. Hakaba n'ibindi bikorwa bitandukanye birimo gufata ku ngufu cyangwa se n'irindi hohoterwa ritandukanye. Mu bihe bitandukanye, Leta y'u Rwanda yagiye ishyiraho ingamba, ikanashyiraho n'amasaha ntarengwa ububari bugomba kuba bwafunze, biri no mu bintu byagiye bigabanya urugomo ndetse n'ubugizi bwa nabi bukorerwa mu tubari, ndetse bikanagabanya abantu bakoresha inzoga cyane bakarengera cyangwa se bakarenza urugero. Gusa muri iyi minsi ya none, mu nce z'icyaro hasa nk'ahari ubwisanzure, aho abaturage banywera mu tubari bukarinda bucya, bakarenza amasaha yagenwe, biri no mu bintu biri gukurura urwo rugomo ndetse n'ubugizi bwa nabi, ndetse bigatuma abaturage bagira impungenge ko aba bantu barara banywera mu tubari bazajya bahungabanya umutekano wabo, bikaba byanakurura ubujura ndetse n'ubugizi bwa nabi. Hirya no hino mu nce z'icyaro iki kibazo kiraheze cyane, aho cyagiye kigaragara mu nce zitandukanye z'ibyaro, aho abantu bagira ubwisanzure mu minywere, bakarara banywa bukarinda bucya, cyane cyane ko Leta y'u Rwanda nta kintu na kimwe ijya ibakoraho, cyangwa se amategeko nta kintu na kimwe ajya abakoraho cyangwa se abirengagiza. Gusa nko mu nce zo mu mujyi ho biragoye ko umuntu yanywa ngo burinde bucya, cyangwa se niyo bunakeye agira uburyo abigenza ahungabanya umutekano. Niyo mpamvu inzego z'ibanze zo muri izi nce zisaba inzego nkuru z'igihugu kwita kuri aba bantu cyangwa se kubafatira ingamba. Rimwe na rimwe utu tubari cyangwa se utubari twarengeje amasaha tukaba twahanwa n'itegeko, biri mu bintu bishobora kugabanya uru rugomo cyangwa se iri koreshwa ry'inzoga mu buryo buhambaye cyangwa se budasanzwe. Inshuti bakunze, mudasiba gukurikirana amakuru yacu, ayo uyu munsi ntaho tuyasoreje. Komeza ubane natwe kuri Taifa Rwanda. Nimba uri mushyashya hano, ukande subscribe kugira tujye tubana umunsi ku wundi. Imana ibishimire kandi ikomeze ibane namwe. Ciao ciao.